tugira abantu baba kuri Yesu ariko bataba muri Yesu. Kureka nkubwire nusanga iki kintu utagifite uhita umenya ko icyo waba uricyo cyose ntacyo uricyo. Isazi zavuye ku mwanda wa Dawidi w'icyahace zahise zifata umwana we zimwanduza korera yirari ngo we noneho ntiyararikira abo biganye ntiyararikira abo babana mu isoko ararikira umwana wa se. Hari ibintu bidafite icyo bimaze, hari ibintu bidafite icyo bimaze. Urwaye kandi igihe muzambona ku manywa na nimugoroba, nimumbona nambaye ikoti mvurigwa, nimumbona nzamutse umusozi muremure, nimumbona nsesaye mu buvumo ntari ingunzu, nimubona nifashe ukundi kundu, ntimuzanseke, nzaba mfite icyo nshaka. Baramubaza bati se ni iki? Aravuga ati ntabwo ari byinshi, ndashaka ikintu kimwe gusa. By'agateganyo kugukiza by'agateganyo ni ugushaka itungo ritagira inenge bakaritongera mu gahanga karyo, nawe ugahagararaho imbere bakareba ko nta kibazo rifite, bakaribaga bagakuramo inyama bagashyira ku nkwi bagakozamo umuriro, umwotsi wazamuka, batigenda ariko ntabwo bivuyeho, biratwikiriwe. Yesu arakoropa, Yesu aratorosha. Yesu niwe uzi gukora isuku, afata icyari igisambo akagihindura umuririmbyi. Yesu arakoropa. Urantangaza Yesu, urantangaza, ukura umuntu muri puberi ukamuhindura, ukamukarabya ukamusiga ukanamwambika. Urantangaza Yesu. Iki kintu kimwe iyo ukibuze ibyo ufite byose bihita byibona kindi. Agira amanota meza, afite uburanga, afite n'inyinya, afite amatama, afite amatayi, ariko arara mu kabari. Agakungwe katari kumwe nabikoze iki? Nyirabuja ati sibiki. Ayiwe nano ariko si kuki atagiye muri Isirayeli? Nyirabuja ati kugutera yose se ejo bundi siyo bagukuye bakunyaza muri Isirayeli. Agakobwa katakagenda atagiye gukora intambara, agiye kwivuza. Nyirabuja ati yivuze ejeze wabonye akorora, abonye acumbagira, abonye aruka, abonye adiyara. Agakobwa katari ko winjijisha, nzi ibyo utazi kandi nibyo uzi ndabizi. Turashimira umwuka azi byose. Agakobwa kati kandi mabuja urukunganga kandi nawe wabibonamo inyungu, witwaye neza. Nyirabuja ati bihe? Atekoma ati ni amaso gusa asigaye n'amenyo. Nyirabuja ati ariko se ni ibiki ufite? Ni ibihe bibazo? Agakobwa kati no mu mugongo kuko no ku kibuno. Nyirabuja ati mva nkubwire, niba ari ibi byakuzanye usigaye urungurukira mu dirishya ryo muri dushe. Agakobwa kati mabuja ndi umukristu sinarunguruka, ahubwo ndareba. Umukora hamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe, tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Amen. Ndashaka ko tuganira ijambo ry'Imana turifashisha ibyanditswe byera rifite teme. Ngiye kuvuga teme tugiye kuganiraho. Teme tugiye kuganiraho ni ijambo rivuga ngo ubuze kimwe. Ubuze kimwe.
ubuze kimwe ndabivuga mu magambo atatu ndatangira mvuga iryo jambo rivuga ngo ubuze kimwe irya kabiri ndakurikiza ijambo rivuga ngo ico dufite ndasoreza ku ijambo rivuga ngo komeza ico ufite amen ayo magambo kwara tatu uyazirikane ubuze kimwe ico dufite komeza ico ufite dusome zaburi ya 27 ku murongo waho wa kane turasoma ayaho gusa haranditswe ngo zaburi ya 27 ku murongo wa kane haranditswe ngo icyo nsaba uwiteka nibingahe abantu bari gusoma nibingahe subiremo icyo nsaba uwiteka ni kimwe nicyo nzaja nshaka amen ubuze kimwe icyo nsaba uwiteka ni kimwe dusome mbabwire iki kintu umuntu wari ukibuze mbabwire ubuzima bw'umuntu utagifite igitabo cya kabiri cy'abami 5 ku murongo wa mbere igitabo cya kabiri cy'abami igice cya 5 ku murongo wa mbere ngiye kubabwira umuntu wari uriho atagifite afite ibindi bintu byinshi ariko abuze iki kintu mbabwire ubuzima yari abayemo igitabo cya kabiri cy'abami igice cya 5 ku murongo wa mbere haranditswe ngo Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja kandi w'umunyacyubahiro kuko ari we Uwiteka yaheshaga abasiriya kunesha yari umugabo w'umunyambaraga w'umunyamaboko mbabarire yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari ariko yari umubembe yari iki uyu ni umuntu utari ugifite reka mbabwire umuntu wari ugifite ibyakozwe n'intumwa 3 ku murongo wa 6 umuntu ugifite ibyakozwe n'intumwa 3 ku murongo wa 5 duhere ku wa 5 wa 5 n'uwa 6 haranditswe ngo abitaho agira ngo hari icyo bamuha Petero aramubwira ati ifeza ni zahabu ntabyo mfite ahubwo icyo mfite icyo ngize gute n'abantu babiri bari kubivuga icyo ngize gute uyu muntu yari agifite icyo mfite ndakiguha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti haguruka ugende amen mwakira ijambo ry'Imana n'abantu babiri babyikirije mwakira ijambo ry'Imana nsigaje gusoma ahantu hamwe ndasoma tugiye gusenga ariko ndashimira Imana ko ngize umugisha wo kubona uyu mwanya amazina nitwa Nshizirungu Emmanuel ndubatse mfite umudamu n'abana ndi umubwiriza butumwa bwiza bwa Yesu Kristo umuhamagaro ndi umukristo wo muri paruwase ya Gasasa ku itorero rya Kadahenda mu rurembo rwa Rubavu ariko ntuye Musanze nishimiye kuba muri iki giterane ndashimira Imana kuri uyu mwanya yakoreye mu bayobozi ba sepu n'abitorero kugira ngo badutekerezeho natwe tuzabe bamwe mu bagabura muri iki giterane b'ijambo ry'Imana abantu benshi mu biterane baba bitegura bashaka kumva ibyo bashaka ariko abahanga mu by'Imana batega amatwi kumva icyo Imana ishaka ku buzima bwabo amen batega amatwi kumva icyo Imana ishaka ku buzima bwabo mbwiye umuntu uri hano ntangiye mubwira ngo ubuze kimwe ibindi byose wabigira wabona n'ababiguha batabiguhaye hari ibintu umuntu aba adafite mu Rwanda akabibona muri VUP ukaba udafite inka ariko ukajya gufata amata ku kagari muri shisha kibondo hari igihe ugira ubwenge udafite amafaranga yo kukwishyurira kaminuza ariko
ministeri y'uburezi kagira gute ikagufata ukaja kwiga ibyo ni ibintu wabona ariko iki kintu ngiye kukubwira ntacyo wabona muri VUP ntacyo wahabwa n'imiryango ntacyo wahabwa n'abakorege bawe ntacyo wahabwa n'ababyeyi mbibutse ko iki kintu Dawidi yavuze ngo agisabye Uwiteka uyu Dawidi sindi mu mutindeho cyane kuko ni umuhanga ni intwari aritonda mu byo avuga kandi umwuka w'Uwiteka ari kuri we ni ko umuntu waje kumusobanura imbere ya Sawuli yavuze Sawuli yari yatanze ikizame aravuga ngo mwabuze umuntu wa giricha koranga kira konasaze haza umuntu aravuga ati nabonye umusore w'umuhanga w'intwari umuririmbi aracuranga aritonda mu byavuga kandi umwuka w'Imana ari kuri we uyu Dawidi ni wa undi mana yavuze ngo mbonye umutima mbonye umuntu ufite umutima umeze nkuko shaka bivuga ngo imana kwitegereje ikabonura ishaka nubwo imana utayishakisha itoroshe nijoro imana utavuga ngo mundangira wiri ngo bayikwereke ngo ngirira tambutse ariko iyo uyishaka umutima uyishaka na irihute gahura nawe kandi muri iki giterane hari abantu bashaka imana bene kora baravuze ngo nkuko imparakazi yahagizwa no gushaka amazi niko imitima yacu ikwifuza ikakugirira inyota ikigereranyo cyo gushaka imana abashakashatsi basanze nta handu ku isi washakira imana ngo bayikurangire ngo iri hariya ariko iyo umutima wawe uyibwiye uti mwami ndagushaka mwami ndagushaka utera intambwe imwe gusa yigatera 99 ikazi yiruka mu gahura umutima w'ushaka imana imana irawumenya aho ndahasoje Dawidi uyu yari umuhanga ntabwo bibiliya yapfuye kumwita umuhanga gusa yari umuhanga no mu bikorwa ariko umunsi umwe akora ubushakashatsi asanga asabye inka akazibona hari ibindi yababuze asabye ibindi bintu akabibona aravuga ngo ngiye ngiye gusaba kimwe ibindi bizagira gute bizizana ibindi bizaza bishaka icyo ngicyo muri Zaburi yatangiye avuga ngo Uwiteka niwe mucyo wanjye abantu bumva ni ibikabyo ari kuvuga ariko ageze ku murongo wa kane aravuga ngo icyo nsaba Uwiteka ni kimwe kandi igihe muzambona ku manwa na nimugoroba nimumbona namba ikoti mvurigwa nimumbona nzamutse umusozi muremure nimumbona nsesaye mu buvumo ntari ingunzu nimubona nifashe ukundi kundu ntimuzanseke nzaba mfite icyo nshaka baramubaza bati se ni iki aravuga ati ntabwo ari byinshi ndashaka ikintu kimwe gusa icyo nsabe Uwiteka ni kimwe kandi nta nicyo nzaje nshaka aramubaza ngo ni iki aravuga ngo icyambere yaravuze ngo ni ukuba mu nzu y'Uwiteka iminsi ingana iki iminsi yose nkareba ubwiza bw'Uwiteka nkitegereza urusengero rwe rwera iyo bibiliya ivuga urusengero haleluya ntabwo ivuga iziza amatafari ndagira ngo mbibutse ko hari imvugo ya bibiliya itandukanye n'imvugo y'abanyarwanda Bibiliya ivuga urusengero iruvuga mu buryo bubiri urusengero rwa mbere ni Yesu Kristo umwana w'Imana niwe rusengero umwana w'Imana
niwe rusengero urusengero original numwana w'ima iyo bari kugereranya insengero bavuga ku rusengero rwa mbere rwabayeho ni ruzabaho urusengero rwa mbere nurwubatswe na Salomo urwubatswe nande ariko ngo abayuda bigeze kurwereka Yesu bati rurebe neza uduhe felicitation rurebe rwitegereze urebe amabaraza urebe no muri fondation urebe igisenge urebe dari urebe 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 urangiza urebe ko taradu felicita Yesu ngo arwitegereje arababwira ati uru muri kunyereka ntabuye rizasigara rigeretse abandi batuwe urebye ikibambasi kimwe bakujyane hakujya urwitegereze neza abereka ko ayo matafari n'amabati n'amazahabu bizashira ariko mu byahishuriwe Yohana yabonye urusengero Yohana abonye urusengero abona umwana w'Imana ariwe rusengero Dawidi yavugaga ngo arashaka kureba ubwiza bw'Uwiteka akitegereza urusengero rwe ntabwo yavugaga iz'amatafari yavugaga ko ashaka kuzareba Yesu bahanganye amaso ku maso haleluya icyo nicyo gisobanuro cya mbere icya kabiri kandi reka nkihorere insengero musanzwe muzibona hari n'urwahoze kimicanga kera bukeyerura Iki nicyo Dawidi yavugaga ashaka kwirukaho kandi azatuza kibonye nukuba mu rusengero arashaka kuba muri Yesu haleluya kandi mujye mutandukanya muri Yesu no kuri Yesu tugira abantu baba kuri Yesu ariko bataba muri Yesu abantu baba kuri Yesu ariko ntibabe muri Yesu niba abantu uzabona bakorera ibyaha mu murimo baba bari kuri Yesu ariko batari muri Yesu ntiwanyweramo inzoka muri Yesu ntushobora gukorera mu bibi ariko kuri Yesu ku kibambasi aho ngaho kurukuta kuri Yesu wahikinga ukabaya wahikinga mukahakorera ibibi ariko mo ndani iyo ndi muri Yesu ndanezerewa iyo ndi muri Yesu iyo ndi muri mondani ya Yesu muri Yesu mu rusengero atari ku rusengero haleluya iki nicyo yavugaga reka ngiveho ndagisoje reka mvuge umugabo hano haleluya tugira abantu bazi ko bafite ibyo bafite bazi ko bari n'icyo bari cyo ariko reka nkubwire nusanga iki kintu utagifite uhita umenya ko icyo waba uri cyo cyose ntacyo uri cyo mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya gatanu ku murongo waho wa mbere havuga inkuru y'umugabo wahiriwe mu by'isi akazamurwa mu ntera mu myanya agahembwa menshi agakomerera mu gihugu gikungahaye cyitwa Siriya bibutse ko Siriya ya kera uretse na kera n'iy'ubu ntiyoroshe Siriya yahoze ikomeye kandi mbabwira yuko Siriya Isirayeli itayishoboraga na kera ikintu cyatumaga Isirayeli ishobora Siriya kwari ukubibanye n'Imana neza kwari ukubibanye n'Imana neza reka mbabwire mu muco mu migani y'abanyarwanda nubwo tutayifashisha cyane iya Salomo irahagije ariko reka mvuge mumwe mu migani ya kinyarwanda baravuga ngo nta urwara ngo arwane ariko muri Siriya n'urwaye yararwanaga kandi akagira gute none niba umuntu urwaye muri Siriya rwarakanesha utarwaye bimeze bite musubize ndikwihuta ndataha kure kugira ngo mumaze mwumve uko Siriya ihagaze n'Amani yararwaye ibibembe ariko bakamuha icombo na jomeri na pistori
akagaba urugamba kandi agatahana insinzi agize gute arwaye arwaye akazana insinzi arwaye akazana insinzi mu gihe muri Isirayeli abarwaye ibibembe bari muri puberi inyuma y'umurwa muri Isirayeli urwaye ibibembe ari hanze y'umurwa niyo babakingira ni ibibembe bine muzabisoma muzabisoma mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya kata igice cya karindwi ku murongo wa gatatu haravuga ngo ubwo hari ibibembe nyuma y'umurwa uwagwaraga ibibembe ntiyageraga aho abandi bari ariko muri Siriya urwaye ibibembe niwe wapangaga kuri forini habwiye ati mwese mbabone mutonze umurongo tugiye kwataka kandi agize gute agize gute ntibahweme no kumuzamura mu ntera kandi agize gute ntago muri kunyumva kandi mnari mfite ikintu nshaka kubabwira bakamuzamura mu ntera agize gute bakamwongera umushahara agize gute akambari kositimu agize gute agatwara imodoka agize gute neza cyane arwaye ariko reka mbabwire niba hari ibintu bitari bifite icyo bimumariye nibyo bintu byose ahabwa ariko agize gute arwaye hari ibintu bidafite icyo bimaze hari ibintu bidafite icyo bimaze urwaye urwaye bibutse ko Yesu ataraza nta muti w'ibibembe wari uhari Yesu ataraza nta muti w'ibibembe wari uhari kuko ibibembe bisobanura ibyaha nta muti w'ibyaha wari wakaboneka Yesu ataraza nta muntu n'umwe wari ufite uburenganzira bwo kukubabarira ibyaha kugenekereza gusa ko mutari kunyumva ngo nkababwire kugenekereza by'agateganyo kugukiza by'agateganyo ni ugushaka itungo ritagira inenge bakaritongera mu gahanga karyo nawe ugahagararaho imbere bakareba ko nta kibazo rifite bakaribaga bagakuramo inyama bagashyira ku nkwi bagakozamo umuriro umwotsi wazamuka batigenda ariko ntabwo bivuyeho biratwikiriwe ntabwo munyumvishe ariko ntabwo bivuyeho bigize gute ibyaha kera mu isezerano rya kera ntabwo bigeze biva ku muntu ariko byagira gute byaratwikirwa ndagira ngo mbabwire gutwikirwa kwa kera umuntu yitumye ahaba agatwikira yakongera kwituma ahaba agatwikira yakongera kwituma ahaba agatwikira abantu bafite amazuru mazima hafi ahandi harundurunduru hari ariko mumfashe mujye museka mwumva njyewe se ndi umukomedi umuntu yitumye aha bakagira gute yakongera kwituma aha bakagira gute yakwituma aha bakagira gute kuba atagwaye giripe ahantu waharira ibiryo waharira ibiryo icya kabiri nta sazi zatuma hafi aha nta sazi ziba zihari isazi ivuye hariya ikagukora ku munwa ntakorera ntakorera wagira murakoze cyane niyo mpamvu Dawidi yanditse muri Zaburi ya 32 aravuga ngo hahirwa umuntu wababariwe ibicumuro bye ibyaha bye bikagira gute bigatwikirwa ryo ni ijambo ryo mu isezerano rya kera rya kera ariko reka mbabwire yashakaga kuvuga ko aherutse kubabarirwa ibyaha byo kwica uriye no gusambanya umugore we ariko reka mbabwire nta mwanya muremure mfite ngo mbabwire isazi zavuye ku mwanda we zikajya ku mwana we w'imfura witwa Munoni zikamuteza korera noneho isumbuye se isazi zavuye ku mwanda wa Dawidi w'icyaha cye zahise zifata umwana we zimwanduza korera yirari ngo we noneho ntiyararikira abo biganye ntiyararikira abo babana mu isoko ararikira umwana wa se
mushiki we cyo bita korera ikaze nda mwanya mfite ngomba bwiriza isazi zarazamutse zifata uwitwa munoni amunona ro aviora tamad anamufata ku ngufu atana muterese aramuviora mwikira ubukwe Dawidi nawe kwambara ingofero n'inkoni biranga izisazi nzikubwira ukuntu zatuma siko atambara ingofero uzukunda ingofero mu matente ibera umubyeyi isko yishura amashuri agura inkweto n'ikanzu ntazambara ingofero kubera ikintu kimudafite urababaje ubuze kimwe ariko humura kandi kiye kugucira urubanza materani atarasosa kavuga ati kandi siko nshira urubanza kandi ngiye kugishaka ariko muvuge ngo amena niba turi kumwe babwiye ukunda izisazi zavuye ku mwanda wa Dawidi zigatarukira ku muhungu we witwa umuhungu we witwa Aduniya akararikira umugore wa se asaba umugore wa se ngo amubere umugore nk'aho nta bakobwa bahari ikindi cy'igisore ikindi cy'igisore kiri kurarikira umugore wa se inkumi zose ziba muri APRC wabuzemo n'imwe ararikira umugore wa se kubera isazi zavuye ku mwanda wande wa se isazi zavuye ku mwanda wa Dawidi zagiye ku muhungu we witwa Abusalomo nawe ngo arongora abagore ba se muvuge ngo ni umwanda gusa imyanda ya kera ariko reka mbabwire ijambo ry'ubugingo muvuge ngo amena ndibabwire muvuge ngo amena ndibabwire ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana igice cya mbere ku murongo wa 20 ku murongo wa 29 kugeza ku wa 32 muzasomamo ijambo rivuga ngo nguyu ntama w'Imana nguyu muvuge ngo nguyu ntama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mwisi nguyu we ntatwikiragira ate akuraho muhe Yesu icyubahiro zigukoropa Yesu arakoropa Yesu aratorosha Yesu ni uzi gukora isuku afata icyari igisambo akagihindura umuririmbyi Yesu arakoropa urantangaza Yesu urantangaza ukuri umuntu muri puberi ukamuhindura ukamukarabya ukamusiga ukanamwambika urantangaza Yesu ndongera kuvuga buri mucuranzi wese wa Sharomo ari ku gicurangisho cye mugire vandi kwihuta ariko mwe kujya muri vanga wa mugani wawe ngo atabajura bivanze n'irondo ndabwo abacuranzi bivanga n'abaririmbyi mujye mwicara ku kwanyu na pastoro ntava ku gatuti je ndi kubashakira akazi mu kanga gukora muracuranga tutashe siko twenda kuva haleluya rata Nashaka kukubwira ko Yesu ari we wenyine. Ubifite mu nshingano gukuraho. Gukuraho inuma n'intungura n'ibimasa. Nubwo wagira amafamu ijana ntabwo yakuragaho yaratwikiraga. Yesu arabyitegereza tuyu mwanda mu mafamiye. Uyu mwanda mu mafamiye ntabwo nawihanganira ndamanutse amaraso ya Yesu. Turashimira ko arutayo ayibitungwa. Amaraso ya Yesu araza akagira gute agakuraho wari igisambo nyabugogo mukabona araje imbere yagera imbere ati yanyishuri y'imyenda ntarubanza bati ngo iki yanyishuri y'imyenda ntarubanza mfite Yesu afite ubushobozi bwo gufata uwari umusinzi akamubwira perezida wa korari Fasha umwambo ubonye nyiraho Paulo aravuze ngo natwe yaratuzuye abari bapfuye tuzize ibicumuro pyacu namwe yarabasuye muhumure mwebwe abari bapfuye abo yazuye mugire gucya
Awa yakijije ni muririmbe muririmbe munezerewe muririmbe namajwa renga Bibiri yareka babwira kwivuga umuntu wakize bibembe mwisezerano rya kera numwe gusa ni Namani Namani yarahagarariye abanyamahanga cyari kimenyetso ko abanyamahanga bazakira ibyaha uwabimukijije ninde ni Elisa Elisa yashushanyaga Kristo uzakiza abandi iki ibyaha Elisa ashushanya Yesu Eliya ashushanya Imana niyo mpamvu Eliya atapfuye nuko Imana idapfa niyo mpamvu Elisa yapfuye kwari uko Yesu azagira ate azapfa hari abahungu nicyo byasobanuraga ariko se uru ruhande mwe murukundebera barahari nuko mwana nuko mwana nuko mwana nuko mwana narigize ngo mwatashe n'imibiri yasigaye kane hunte biganza jyo ndebere minota itanshika bibiliya ifuga iki bibiliya ifuga ko Namani nasomye ibintu bitanu ivuga ngo Namani yari umugaba w'ingabo yari umutoni kuri shebuja cya kabiri cya gatatu yari intwari cya kane yari umunyamaboko cya gatanu ni Uwiteka yaheragamo kunesha kafandi w'abasiriya gatandatu gahita itesha agaciro ibyari byo byose ariko fasha iyo batangiye bavuga ibyuri byo bagerekaho ni ukuvuga bati abo wa mbere ku ishuri iwabo barakize ntategwa inkunga n'imiryango ifashe imbabare yambara neza ariko ni indaya iri jambo ariko rihita ritesha agaciro ibyuri byo byose iki kintu kimwe iyo ukibuze ibyo ufite byose bihita byibona kindi agira amanota meza afite uburanga afite n'inyinya afite amantama afite amatayi ariko arara mu kabari se biranga umwese ubwo bimaze ikibye ibyo wahereyeho suvuga azi gusokoza ariko yagututse iri jambo rivuga ariko agenda mu kimodoka gihenze afite na etage afite n'ifamu afite n'uruganda ariko ajyamanye n'umukozi zero ahemba menshi azamura mu ntera vuba ariko ntiyaguha akazi utamuhaye ruswa y'igitsina ndakahita avuga ati aho ntanahakora nashobora ngakomeza ngaho umushomeri mbese ntuzemere kuba mu buzima bakuvuga amateka basoze bavuga ngo ariko ibyo bintu icyo kiremo cyitwa ariko ntibakakigutereho yari umugaba w'ingabo yari intwari yari ariko yari umubembe kandi mbibutse ko kuba ari umubembe bitesheje agaciro ibyari byo bitesheje agaciro ibyari byo afite amaso nk'ay'inyana iri mu ruhongore afite amenyo yera nk'ubwoya bw'intama afite umutwe umeze nk'umunara wa Dawidi afite amaso nk'ay'amazi yo kwiteka ariko
ararogaga numurozi bikaba birarangiye none nahagarara hano nkarinda mpava iki wacu kitajemo akare twebwe se mwivugire ngo amen ndashaka kukubwira ko ico wabura ico cyose ico wishingikirije cyose n'uburumbu bembe zero ntacyo uzabura icyo ishyo cyo kwivuga ngo njyewe ngo nubwo ndi kwiga ngo ntanzaho umushomeri ngo sinzabura ibyo nkora papa afite uruganda mama akora aha naho ariko uri umubembe ngo umunsi umwe mani mfashe nihute n'amani ngo agaba urugamba mu ijuru baramureba basanga ibyari byo byose ari byo ariko yaraboze agenda yaraboze ibibembe z'ukuntu binuka umuntu urwaye ibibembe nubwo yaba yambaye yafunze nk'umujanja witi ariko uruntu runtu hano hanyuze ni uguhora yiparufa ariko bikananga waparufa wese uko byagenda kose wese ntiwayiparufa uko byagenda kose iki ni uko kiraruta impumuro wisize umunsi umwe ngo mwijuru bamutekerezaho mwavuga ngo mwijuru bamutekerezaho hari igihe mwijuru batekereza ku muntu bagashora urushoro rukomeye bagaterura ibyuma bingana bica bagateka ibiryo bingana na biriya bagashaka abantu bangana naba bagakura umuntu iriya hose mwijuru bashaka umuntu umwe mwijuru ari umuntu umwe bagize gute komana ndagushima kudasuzugura umuntu imana iziguha agaciro umuntu dore iki giterane gishobora kubaho mu ijuru bashaka umuntu nawe akazabazanira abandi ndashimira imana nakirijwe mu giterane nk'iki ndi umuntu umwe abandi bose basuzuguye ijambo ry'imana baranga ariko ndagenda ndapfukama umuntu yari yigishije ijambo rivuga ngo Yesu ni byose kumufite mpita nkora urutonde rw'ibintu ndafite ndavuga nti mumumpe ubwo ari byose sinzasubira ku isoko ariko ndamushimira kuko namwakiriye ariko wambereye byose Yesu wambereye byose mama Dani turajya tugahaga tukanywa kuko ari wowe ribagiza rituma kuko ari wowe ribawe kuko ari wowe ribagiza kuko ari wowe ribagiza rituma rinyota kubw'ibyo ntabwo tuzakuvaho oya aba muri ubu buzima ndetse no ubu mwami waba utinze kugaruka cyangwa se ugaruka ntabwo tuzakuvaho Siriya bajya gutera muri Isirayeli mu ijuru bari kubireba ngo bakora intambara banesha Abisirayeli mu ijuru babireba ngo banyaga inka bajyana n'intama banyaga abantu ariko ngo bajyanamo akagakobwa ngo banyagamo agakobwa aho ngo murarakara nari ngiye kubabwira akagakobwa we wenda ariko nsorezaho muvuge ngo mena ngasoreza akagakobwa muvuge ngo agakobwa hari ahantu bibiri ivuga umwana w'umuhungu ivuga ko ari Yesu ariko yagera ku mukobwa
kavuga kwa ari umwuka wera aka gakobwa rero ngo barakanyaga ngo bashora tuwe mugende imigari ku kibuno mwihute mufatana amatwi buri muntu afata ugutwi kwa mugenzi we baragenda n'agakobwa karimo nubwo ari akavuye ariko hari minki agakobwa ngo bagenzi yo baragera bati mwese hasi barakubita ngo ariko namani nk'umufanda aravuga ati mwihondagura abantu mwemuretse ati mumpuriremo kariya agakobwa ati mukazane ngo bakuramo agakobwa aravuga ati akako ndimo gakubite karaje agateka madamu ye avuye ku kazi yananiwe aka karaje akakoropa mu rugo aka gakobwa karaje gaheka umwana wo mu rugo aka karaje agateka icyayi mu gitondo aka bahita akajyana niba ari kugashyira muri vewiti niba ari kugashyira ku farashi niba ari kune akajyana iwe mu rugo agakobwa ngo kageze mu rugo kageze hehe ngo gatangira gukontorora urugo rwose agakobwa agaki ariko se mwavuga ngo mena akababwira akagakobwa ariko mwebwe abantu mudafite akagakobwa mu rugo muri bazima akagakobwa mureke nkavuge agakobwa kuva uwo munsi ntiyongeye kujya ibiryo bidasengeye kuko aka gakobwa kabisengeraga kakibihe kagihata ibirayi kahitaga gasenga gashyiraho amazi ya kawunga kahitaga gasengera amazi n'ifu aka gakobwa kuva uwo munsi aka gakobwa iyo ugafite mu rugo ntiwavugana nabi na madamu kari mu rugo mwamupfuye iki ko ibintu ari aka gakobwa kabikora mwapfa iki se aka gakobwa gahari dore uko bari kundeba aka gakobwa iyo kari iwawe niyo akagira muri geto ko ntabwo batenda ko gufunga ngo uryamanaga na kose akase aka nta bibazo gateza aka gakobwa aka gakobwa ngo kaba mu rugo kagatorosha kagakoropa kagateka icyayi kakajyana umwana ku ishuri kakagaruka aka gakobwa ariko ngo kagira ibyo kamenya abantu batangize icyo bakora aka gakobwa rero niko gatanga amakuru kandi kohereza abantu niko gatanga taransiferi ntago munyumve se kanisoreza nitahire aka gakobwa aka gakobwa karagufata kakagutaransiferi wabo kandi bakagukurikirana ugahabwa serivisi aka gakobwa muni oya nibatayikiriza ubihoreye mu ijuru bari haleluya aka gakobwa karakwitegereza gakobwa kati wipfa ubusa uri ingumi kagutaransifera muri korari aka gakobwa nakagaka aka gakobwa kagusanga utuye ahantu abarozi bakugose bagiye kukwicira imfura bayisaza kagahita kakubwira kati utuye aha ngaha hari ahandi ho gutura hahari si wakwimukura biki aka gakobwa kagiye kaburira abantu kati wikomeza kuba muri ayo manegeka hari aho watura heza aka gakobwa kaba karaje kabwira nyirabuja kati mabuja we ni kuri bose yabaye nyirabuja ati kuhese sikuru kwirizwa niko abantu biri ahijya muba agakobwa katari kumwe mwabikoze iki nyirabuja ati si biki ayiwe ariko si kuki atagiye muri isirayeli nyirabuja ati gutera yose se ejo bundi siyo bagukuye bakunyaza muri isirayeli agakobwa katakagenda atagiye gukora intambara agiye kwivuza nyabuja ati yivuze ejeze wabonye akorora wabonye acumbagira wabonye aruka wabonye adiyara agakobwa katari ko winjijisha nzi ibyo utazi kandi n'ibyo uzi ndabizi turashimira umwuka azi byose agakobwa kati kandi mabuja uri kunganga kandi nawe wabibonamo inyungu witwaye neza nyirabuja ati bihe atekoma ati ni amaso gusa asigaye ni amenyo nyirabuja ati ariko se ni ibiki ufite ni ibihe bibazo akakubwira ati no mu mugongo kuko no ku kibuno nyirabuja ati mva nkubwire niba ari ibi byakuzanye usigaye urungurukira mu dirishya ryo muri dushe agakobwa kati mabuja ndi umukirisitu sinarunguruka ahubwo ndareba warebye ute
kwiyo tugiye kujyama tuzamuka muri etaje hejuru weho karara hijya muri ghetto hijya ku amwe nakazo kumuzamu wabibonye te umwuka si wamwihisha niyo wamubwira uti muri jaride yarara marika gakubona umwuka nta umwuka umwuka areba utabona amenye ibyo utamenya ahishura ibihishwe aravuga ati mabuja winjijeje databuja jewe nubwo naciye kure ngo ndeye kuremera bise ntobora icyamba akamenya ko hano hakujya muri Isirayeli naha hakujya aha hakujya hari umuntu w'Imana n'ukuri yamukiza ibibembe nyina buja ati biki bibembe wayibonye utati sinirirwa mpengereza ndabizi muntunze mutanzi ariko hamwe urugo mpafite akazi njewe mbikubwira ubimumbwirire gusa nyina buja ngo araza ati boss ati kaga kobwa wazanye kavuze ko hano hakujya hari umuti namana ati ntabeshe Israel twarayiteye ibitaro byose tubigeramo harimo paracetamol harimo ntamuti bibembe ni mu buhindi nagiyeyo na hehe nagiyeyo aho se niho umuturi reka babwire utazi umutawunyaho niko kera bavugaga kera abantu bitumaga mu bihuru za pozi taraza taruka bari kundi Suppose it arata abandi bashaka kwitumiye hepfo mu masakada ukituma ku byatsi bwaca mu gitondo wagwara bakavuga ngo ari byuza guca wivura ugasanga wawitumyeho kubera kutahumenya yo kansoza birangira namani ariko kuko arwaye asanga muri Isirayeli aherutse kwatera ahirika ibintu abomora ibintu ntiyamenya ko ariho azakirira ubu tugira abantu basuzugura amateraniro ntibamenye ko arimwo bazagira gute azakirira ku buryo bigorora mu gitondo ngo mbega isubi karame ugiye ngo ngiye gusenga ngo ubusenge ndirirwa ngo ndinda mfe kujyayo ngo reka mfe kugira gute ariko gupfa kuza byo twamuretse araza ariko ntapfe gutaha gupfa kujyayoho uzapfe kujyayo ariko nugerayo tuzapfe kuvayo kuko barokora benshi twakijijwe twapfuye kujyayo ukavuga uti kamfe kujya kureba Shalom wagerayo bati none biragenda gututi mu nyandike twese twagiye tuza tuje kureba ariko dutaha bagize gute batwanditse torera hijya bariyo shaba meze nkanje yumva twaje tubude dutimwe muri aho turaje turebe imiziki ra hepfo ariko tuhageze baravuga turumva tutaha batwanditse we imana ishimwe tore ndi kubona abantu bapfuye kuza ariko uyu munsi ntabwo barapfa gutaha bibiliya ivuga ko namani kubera indwara yari rushagaho kumurembya ngwira mubabaza abaravuza atako gakobwa kaza tuganire none se sha ako ibyo bitaro biri hehe ati biri muri Isirayeli ahagana idotani niho wagukizari aravuga ati sawa akanje muri ambasade ndagenda byemewe n'amategeko mpuzamahanga aragenda abwira umwami ati nabonye ahandi bitaro umwami ati indege izakujyana wenyine se cyangwa uzajyana undi ntabwo ari bisaba indege ni ukwambuka n'igare ryangezayo nese ati nahakujya aha se mwari mwateye yego ubu se hari ibitaro bihari ati babindangiye hehese ati dotani hose nta mwahateye ati nta twagezeyo ati ngaho nteyeho kashi abantu rero barubahana mu bantu bubahana ni abami abakuru b'ibihugu barubahana nubwo ibihugu byaba biri kugwana abami bahurira ku meza abami barubahana ntiwende kubona abami bagwana reka nubwo ibihugu byaba biri kugwana mu biganiro usanga intebe zigize gute zerekeranye bari mu nama ntabwo benda gutungana intoki reka baravuga bati turebe ukuntu tubigira Isiriya yagwanaga na Isirayeli ariko bigeze kuri Namani ngo umwami wa Siriya atera kashe wahita ijyanira umwami arabyubahiriza ayigejeje atakira dore mfite icyemezo umwami wa Isirayeli ngo akirebyeho nawe ntiyari aheruka gusenga ngo ashishimura imyenda aravuga ati ni ukudutata mu banga
mushaka kutwica nababonye ariko ngo Elisa arabimenya abwira umwami wa Isirayeli ati wishishi muri yo kanzu mureka nsange mureka gire gute nsange ariko Namani nawe yari yayobye yagiye gushakira Imana mu biro bikomeye bibutse ko Imana ishaka ntuca ku kagari Imana ishaka ntuca ku murenge Hewe no mu biro by'umujyi wa Kigali ntabwo uhasanga uhasanga umuyobozi meya w'umujyi ariko iyo ushaka Imana abanyabwenge bagiye gushaka Yesu bayobera kwa Herode bagira ngo niyo umwami yavutse kuko itegeko ryaravugaga ngo umwami abyara undi bagira ngo ni umugore wa Herode wabyaye baba bagezeho bati Imana yakoze Herode ati Imana yakoze iki bati mwabyaye Herode aturetse no kubyara ntidutwite tugira abantu bayoba tugira abayobe kandi muzingo bayobe ni nabaswa n'abanyabwenge abanyabwenge barayobye ba kandi bayoba si nijoro ariko si umuntu ariga akaba afite PhD akarara mu kabari ubwo buyobe buba arare mu kabari afite umugore mu rugo n'inzu yarayubatse ye arare hanze arare muri rigore na matera yaguze ihenze ubwo buyobe bubaho umuntu yiga primaire akayirangiza secondaire akayitsinda afite amanota meza yagera muri kaminuza ngo bamuteye inda ngo itateganyijwe mese yateganyaga iki ariko njye hari n'ibintu umuntu avuga simbyumva indi idateganyijwe bivuga iki mwese yayinyweye mu gikoma oya bana ibyo bintu ubundi iyo ubikora uteganya bibiri indi idateganyijwe yateganyaga iki se muramponda sinoga simbyumva indi idateganyijwe n'umuyaga wayizanye cyangundira imana nayo nk'iyo ntibayikuramo ngo ivemo yihisha mu nguni yihisha ahantu ku buryo uzaja muri materinete tukareba ukuntu uragaruka muri APRS cyo ni ikimenyetso cyo kumwara cyo bizakubwira ko wayobye uyobe uri umunyabwenge warabonye burusi baguhanye burusi ubwo bujije ugusebya abaguhaye amanota ubuze kimwe ibindi urabifite ke gusoza kansoza ukoko utinyuke n'amashuri ufite n'amanota ufite na burusi wahawe ni faranga bagushyiriye kuri konte buze guca ngo urwaye umutezi wawukuyeze wasamba na gatatu mu cyumweru wabura umutezi wabura na mburugu ntayo ngo uzakora ubukwe bwahe n'abatariweho ntago bivamo uburi kintu kimwe ibyo uzi byose bigahita bita sebye umuryango be nako kageni umuryango ukakubura kuri telefone ndimo zanshake ugiyeze ugiye muri Nyabarongo ugashaka kwiyahura bikanga wahagarara muri rombo imodoka zose zidufite feri umva ngo iki kubera ikintu kimwe ubuze ubuza Yesu ariko reka dusenge Imana kanegera umusaza dusenge Namani ngo agezeyo ava ibwami yerekera i Dotani ngo Elisa yohereje umugabo umugaragu we amushyira imbere ati tugende nguwo ku giti cy'inyoni nguwo kinyinyi kanyinya nguwo nyirangarama nguwo mu gakenge nguwo mu kivuruga nguwo imusanze nguwo mu byangabo nguwo isake nguwo Namani ati ibi bitaro ko bikomeye bikaba biri mu cyarora ati ibi bitaro ko bikomeye bikaba biri mu cyaro iyi leta kuki itabisize mu mujyi ukomeye tungabo ngo bagiye kugera kwa Elisa Namani akabaza umugaragu wa Elisa ati niko sha ibyapa biri he bigaragaza he ibitaro biri
byapamiri mubona baragiye baparitse ku kazu k'ibyatsi ngo bo batihagarara ati parking iri bahe gihaza ati parking ze niki ati ariko se hano uri umuganga uri umutaravayeri gihaza ati byo bigambira kuvuga nibyo hakugiye wanyutwe ndetubizi namana ati sawa ati ngaho muveho abesikoti babavuyeho mu gusimbuka namana ati ngaho genda ubwire dogiteri rero umubwire ko umugwayi uje ari umugwayi ukomeye umugwayi ukomeye umugwayi ukomeye sabaho umugwayi si ukomeye ababo ababo se mubwire ko utari nka ba bagwayi ba mituweri hari igihe wa mituweri akira waramaga apfa byose mu bitaro barabikangisha mu bitaro wari wabona umugore aje mu modoka ihenze ndikamwica uwo bazanye kuri twa tundi bahetse ku rutugu akabyara impanga ibibera mu bitaro se ibibera mu bitaro se urabizi dore perezida arafashijwe ibibera mu bitaro murabizi muzabaza babaye mu bitaro umugore akaza nta gishora azanye nta n'igisurubeti cy'umwana undi akaza kururuka pu nk'uvuye ibadorite akururuka pu mukabona hisa abyara umwana ugize gute upfuye waje nta n'igisurubeti akaba arabyaye ibibera mu bitaro se murabizi mu bitaro ibibera mu mujye mukeceka mugwayi ukomeye ntabaho iyo warwaye ubugize gute twigeze kugira umuntu yari atwite tuti se nuje ku bitaro zatubwire tuzakuzanira igikoma nanjye nabyarira inaha tuzabyara he ngo kwa kanimba i Kigali kubera iki si wabyarira hepfo ngo ye ngo habe umwanda ngo hepfo nta serivisi bagira ngo ibitanda se ngo bitameze neza ngo nahabyarira tuti n'ifaranga riri kukongoza hashize iminsi ko kwabagiye kwa kanimba i Kigali arabyara haze iminsi baramusezerera araza muri iyo minsi rwa ruhinja ruhita rurwara rurwaye rufatwa nijoro ahita aja kuri bya bitaro byo yanenaga ngo birimo umwanda kandi bahita bamuhama igitanda agahinja bagakwita muri kuveze tumusanga tutaho wabyariye ko atari huri aho wabyariye ko atari huri imana izajira abacisha bugufi mujye mugabanya amafiyeri twese turi ku butaka twese turi ku butaka niyo waba urara mu kirere ntiwirigwayo kansoza ariko imana ibafashe arasohoka ati bosi yihute hari umugwayi ukaze Elisa nawe ndamukunda iyo umuntu azanye ubwirasi ntibakorana Gehazi ngo baragira ati bosi ati ngwino murebe nti ni umugwayi ukomeye aze ku farashi afite n'abandi bamugose Elisa aravuga ati uwo mwirasi sinkorana nawe ubundi nakagombye kumukirisha ijambo ryanje agahita akira ariko kuko afite ubwirasi ngiye kumuhita mwandikira kontrevasiyo cyo bita mande n'ukuri ntabwo ari amazi ya Yorodani ariyo yakijije n'amani n'amani yakijijwe n'ijambo ariyo amazi n'amande Elisa yamuciye y'ubwibone iyo ufite ubwibone imana igukiki hari igihe umuntu aba ari umukobwa ngo njyewe ngo nasanga umusore udafite imodoka ngo ugasanga umusore udafite inzu imana ikamureka bagashingira ngo afite imodoka n'inzu bamara kubyarana gatatu bagahita bakena tukareba ko arasubira iwabo sanga umusore udafite imodoka udafite imodoka imodoka se niyo mugabo inzu se inzu zose se si inzu njyewe hari uwambaje ngo ufite inzu se nti waguze inzu nti ndayifite narayiguze ngo ko wayiguze ntumbwire si ngo ko ngo buryo ufite inzu nti ndayifite ngo nesi kutambwiye ko waguze inzu nti twebwe ntabwo bisaba kubivuga ngo kubera iki nti twe ntatuzigura igihe kirekire nayiguze amezi atatu ngo ni ukuyikodesha nti byose ni kimwe uwese wayiguze burundu ugize ibibazo ntiwayigurishiriza ugatereta n'abakomisiyoneri uti munshakire iki byose ni kimwe ntibazababeshe nta nzu ya burundu ibaho nawe ubwawe nturi uwa burundu
cyamuntu benshi ngo aracyari umupangaye aramaze apfa kubabona ikode ibyo se bitwaye iki nta bandu sibazigurisha bamaze kuzikinga atarayiraramo agishira mwamakara ikibazo ngo pa bakaba barayigurishije ayijyamye mu cyumweru ubuze ntabarutwa n'umupangayi wishyuye umwaka cyo muba murimo mwigize mwabize ibyuya nje nayishyuye amezi atatu inzu ya burundu ni serikeye niyujamo ntuvemo ntuvemo niyo bashyiraho ibikorwa remezo babigushyira hejuru ntabwo bagukura mu sanduku niyo batunganya umujyi iyo uri muri serikeye uba urimo ariko ahandi hose famo tugiye kuhubaka ibitaro batabimuraze iryo tegeko rirahari igihe hagiye kuba ibikorwa rusange ugomba kwemera impinduka ariko bene data namani Elisa aramubwira ngo jya mu ruzi Yorodani namani aravuga ati ariko murasuzugura barokore murasuzugura njye n'amanota yanjye na direde zanjye n'amafiyeri yanjye mpfukame ku makaro ahubwo se nangwe nawe ni amakaro ntari amakoro twe twapfukamye ku makoro none wowe ugiye gupfukama no ku makaro ayo mahigwe ubonye urayazi aramubwira ati nkuboneyo namana ati wacu hari inzuzi hari abana na papa ntabwo namanuka muri aya mazi tukajya unsuzugura kandi ni ukuri no kumbwirira uri mu nzu ibaye wasohotse ukareba n'ibintu mfite ku rutugu ukanasohoka ukareba n'igikapu kirimo amafaranga mfite nta nubwo utazi uragira ngo ni babagwayi bazana mu ngobyi zo ku rutugu bahetse ari bane kandi nta nubwo wanambajije ayo nize ngo nkwereke borove mfite ntabwo ngo nkwereke na diporome mfite uri kunsuzugura cyane nanagize ngo urasohoka tuvugane undembarembyeho ibiganza tuganira nyine upima umuriro none ahubwo uri no kuvuga uri mu nzu si wasohoka ukandeba Elisa ati nta mwanya mfite wo kuvugana nawe vugana n'abaciye bugufi kubone mu mazi niwe ushaka gukira namani ngo abwira abahungu ati dusubireyo twigendere n'ubundi napfuye mpagaze abajyanama batinya kubahwa uretse ubu fiyeri tutazi iyo ubukuye iki gikapu cy'amafaranga ntiwari wakizanye ngo urishyura ibyo baraguca byose umaze imyaka ingahe waraboze umaze imyaka ingahe urara mu kabari unywera angana iki usambana na bangahe bazagutera indwara uzivuze hehe pesoni iyo gusaba ikiruta icyo ntawari kugikora tumanuke mu mazi tuguherekeze namani ngo akore imibare avuga ati ariko kwa mugani nkanje ubuze bibavuze se ukore ati tumanuke abandi bati twihute ubikore gisirikare nkuru kujya atize ntawe ubikore nkuru kujya atize tutaye si ibyo gusa namani ati murajya mumbarira muvuge ngo rimwe karindwi ngo yarazamutse abona umubiri wubaye nk'uruhinja arazamuka ati mumvugire ngo imana ngo yahise aza imbere ya Elisa aravuga tuhereye none menye yuko uri umuntu w'imana nta yindi mana iriho mu isi yose nk'imana ya isirayeli menye ko muri isirayeli hari imana muvuge ngo nicyo dushaka ko abantu bamenya turashaka ko bimenyekana ko ari wowe mana turashaka ko bimenyekana ko ushobora byose ariko n'amashinyayo ko ari wowe mana Uyu munsi, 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 uyu muns